kizajya rwakigira nakuze kumurangira kuri gaturaga mukuru gacha mu kwabwe intandira mushinyagure iyo nsingi z'intwari ubumbanzi ziwacu nimukomere ngabo zo Rwanda mube maso ngabo zo Rwanda mube maso muzatsinda mube maso muzatsinda yambeho ntimwayumvishe yambeho yigabiro yambeho yikagitumba yambeho murutsiro yambeho ikarongi mwarageze mushinga ibirindiro none ubu Rwanda n'amahoro ubu Rwanda ruragendwa nushaka kumenya ibyo byiza bimwe dukesha ingabo uzanyarukire mu rutsiro nuhagero zarare nanjye ninzanzarara mvadi mvawa nuna komanda yaratsinze gapitene yaratsinze gapurari yaratsinze nyamara ngo ubupora yobora Rwanda ubu Rwanda n'amahoro yahageze ubukene bunuma yazanye mitiwere ntawukirembera mu nzu ye wararaye yazanye girinka mu Rwanda nta muntu ukicwa n'ubworo mu butwari turamurata niba ushaka kumenya ibyo byiza uzanyarukire karongi unyarukire mu gacaca wirebere byiza by'iwacu uzanyarukire mu rutsiro abo bana bo mu rutsiro nyamara baragenda bakaberwa turungubu twambara inkweto nta muntu wambaraga inkweto tubikesha uwo mubyeyi nyamuberwa n'u Rwanda ni poro nyamuberwa n'u Rwanda ni poro babana bikarongi barirahira Paul Kagame bararya ku ishuri babana bo mu rutsiro barirahira Paul Kagame bararya ku ishuri nta muntu wanga kwiga babana bose bariga ibyo byiza by'iwacu karongi dufatanyije na rutsiro unge wenda birata nimukomere ngabo z'u Rwanda kubutwara ingenda barata ku rugamba nge nk'abashima inyamuca mugakangaga kubaga icyo muco mwiza bongo yanyuza haye cy'umuryange rwakigembe nakuze kumanja kuri gaturaga y'amakuru ngashya nk'ukombwe intenda mushinyagure izo ngabo z'u Rwanda zararusaniye ubu ngubu turabashima ubabyeyi turamurata uwo mugabo n'intwari dorosengeze intwari bahungu durabanzizi wabo bahungu ndashima Paul Kagame izo ngabo z'u Rwanda nyamara arangaje imbere bahungu twigisha abana neza bwo butware bazaburambane tubigisha iby'urukundo izo ngabo z'u Rwanda zikunda zikunda abantu bose tubitoze nabo tubyaye mvadi mvawa upora yobora Rwanda Imane radukunda twibuke aho yadukuye twihoze ku mutima yewe Rwanda we warakubitise abawe tuzaguhoza twibuke twiyubaka Rwanda tuguteza imbere
Noze bagirwe abe narimwe aho wavuye Rwanda imane radukunda yo yaduhaye poro imane radukunda yo yaduhaye poro iruhane ingabo z'u Rwanda uturatengamaye na ukirembera mu nzu na nuwicwa n'ubworo byose ni Poro Kagame we warengeye u Rwanda imane radukunda twibuka aho yadukuye tuyihoze ku mutima yewe Rwanda we abawe tuzaguhoza noze bagirwe aho wavuye tubikesha ingabo z'u Rwanda na Poro Kagame na Poro Kagame imane radukunda twibuka aho twavuye twibuka aho twavuye tubihoze ku mutima ntuzibagirwe abe na rimwe tudasubira aho twavuye bakunzi ba Rwanda Memory TV uyu mwanya twasuye mu Rutsiro duhuye n'umugabo uri kuririmba indirimbo ashimira ingabo z'igihugu ndetse anashimira Paul Kagame muvande duhuye tubona ufite umuga bwo kutabona nagira ngo utubwire uko watangiye kuririmba indirimbo zishimira umukuru w'igihugu Paul Kagame n'ingabo z'igihugu ese niki ubashimira ubazi iki wabitangiye ryari natangiye gucuranga muri 90 nabyigiye Gatagara ubwo nandi ku ishuri Gatagara bakajya bavuga ngo ingabo z'u Rwanda ngo ziri kurwana ngo zije kuhoza u Rwanda ko bakatugura ngo nabanzi b'igihugu aho turi ku ishuri muri 94 batangiye kwica abantu ku ishuri batubwira ngo buri muntu yirwaneho ngo yaba utahanga yaba udatanga ibyo ntibibareba abazungu bari aho ngaho bahita babirukana nta kintu nari mfite nta n'inkoni nari mfite icyo gihe wari ufite n'ubundi ubumuga bwo kutabona nigaga Gatagara ubwo ngeze mu muhanda gutaha birananira mpura n'ingabo nkutanye barambaza ngo inkotanyi urazizi ntoya ariko njya nzumva ngo none se ngo utaha ni ntahira ubengera ati njyewe uranzi ni hoya ati njyewe nitwa Mugabo Rudoviko iwanyu mu Gashyushyu ati tuvugana ati njyewe ndatabaye Mugabo Karumbi Karungu iwacu ati jya mwino modoka ashyira mu modoka tugiye tugeze uwo mugabo uvuga yari inkotanyi yee yari inkotanyi ubwo araje gutabara inahangaha hari umugabo bari bamereye nabi wari uri kwirwanaho twaga Karungu ashyize mu modoka ndaza tugeze ibibazi turasanga interahamwe imodoka zirayifata we yavuyemo ariruka ansigamo nari munsi y'ibintu basahura ibintu hejuru bambonyemo basanga baranzi ngo rero cya tenisiti ngo kiri hano mu modoka mu cyawe nkutanye ryari abari baturanye iwacu ati uriya yari yagiye kwiga ati buriya ni ubugira neza mugiriye ntase ntese ko yangiriye neza akabanzanye n'anatakaye Gatagara ku kimwe bwe mu mwirukankanye ngo nawe tukwice nushaka mugore icyo mushaka ibisore by'iwacu bihita binzamura biraza bigeze ku kisiramu bibantu aho ngaho ntamaze gatatu aho niho waba warakoye inganzo yo kuririmba inkotanyi ingabo z'igihugu na Paul Kagame kuko umwe mu bagize ingabo yarayoboye inkotanyi aribo bakuvanye Gatagara abazungu barabirukanye ndetse n'ikigo bagisenye ubwo twageze ku kisilamu baca ikigorigori kira cy'umusigati w'ikigori bati dore umuntu agenda akwita mu nzira gutya ati wanyu niba ari hano imabanza ati wigende wumva mu muhanda aturagira iwanyu cya kigori nari nshonje cya kigori gori ntago nagikubise mu muhanda
naragihekenye n'umusigati ndangije nge ngenda umuhanda ngeraho bita ku nyenyeri ngeza bita ku nyenyeri basanga bariyeri basanze bariyeri bati nta guca hano yari intera hamwe yari inkotanye intera hamwe ati zani karita nari mfite ikarita kera batanga ikarita iranga umuntu narareba basanga ndi umuhutu ngo komeze ugende ndagenda ngeze imbere ku kabuga mpasanga mushiki wanjye witwaga Nyarukundo Godereva nawe bamurugiye mu ntuzu ijisho rimwe ryarahumye nawe sanga ari kurira ngo umugore bamwishe n'abana ngo uri kujyayo ngo kureba turi guhunga nase murahungira ko hano hepfo bari kwica abantu kandi ukabumva umugabo wamwishe ntisubire muhira ntiwahujya ntinanjye niyo mpamvu uriyamparokotse mbambajije ikarita mbereka ko mfite ubutu kandi ndabizi mwebwe nta yo utumugiye ntiniri gukora ubwo mushiki wanjye turajya nyafasha akaboko tugiye muhira aririri muhira hanyuma mugiye kubona mubona inkotanyi zibagezeho zitabaye mushiki wari umaze kwicirwa umugabo n'abana nawe uburabuhowe niho wakuye inganzo yo kuririmba bakajya baduha imiceri nta bundi buryo twari dufite bakaduha n'ibishyimbo bakajya bajya gufata ibiryo aho bita muri koreje icyo namushimira Paul Kagame ni uko yavuze ngo abantu batareba ngo mwese muri abanyarwanda namwe munye mutora ubahagarariye niko gakuntu ureba afite iki ni shimira Paul Kagame ni uko yavuze ngo namwe muri abantu nibabahe gahunda ku budehe bampa amafaranga 50,000 y'ubudehe ariko ibyo 50,000 na n'ubu nibyo nkigenderaho ndakora mu rugo ndayakoresha nta mugore nagiraga bigezeho ndamubona kandi baravuga ngo nta muntu washaka impumyi kuko kubera utwo dufaranga namubwiye ngo ajye acuruza imineke mbona ndamubonye igihe batubaje icyo batumariye amafaranga y'ubudehe nivuze bati none bazaguhe nagira inka baba baguhaye ni inka bampagira inka bambaje ati ese bigatagara wahakoraga iki ntigeye narigaga guhigaga iki ntigaga gucuranga ati uzi gucuranga ati mubara aho havamo umugira neza uturanye n'umugabo witwa Mbagurira iki ntabashije kumenya amazina yanze kumbwira amazina ye aragenda ngurira gitari twese muzamuntahereze muti uwo bita Theonesiti bangamwe n'ubwo abana n'ubumuga azagutora 100%